Bimaze kumenyerwa ko u Rwanda ari igihugu cyishakira ibisubizo mu bibazo bitandukanye gihura nabyo. Iyi gahunda yafashwe na leta y'u Rwanda nyuma y'ibibazo bitandukanye igihugu cyahuye nabyo, bikagaragara ko nta yindi nzira yo kubisohokamo atari uruhare n'ubushake by'abanyarwanda ubwabo. Umusanzu wa buri munyarwanda mu gukemura ibibazo by'igihugu uboneka mu nzira zitandukanye, ariko by'umwihariko uburyo bunoze bwo gutanga imisoro n'amahoro niyo nzira y'ubusamo yo kugera ku ntego n'icyerekezo igihugu cyihaye, haba ku bene igihugu no mu ruhando rw'amahanga. Iyi niyo nzira byanyuzemo kugira ngo intara y'Uburasirazuba igere ku iterambere ifite uyu munsi. Ni intara ituwe n'abaturage miliyoni 2,601 mu buryo butandukanye. Buri umwe muri aba yagize uruhare mu iterambere ry'iyi ntara. By'umwihariko ariko abasora muri iyi ntara bagize uruhare rukomeye mu kubaka no guteza imbere ubuzima bw'abatuye n'abakorera muri iyi ntara. Ni uruhare rwose buri umwe wo wabaza yarukubwira. Nubwo wagera ku muturage aho ariho hose mu ntara yacu y'Iburasirazuba, yakubwira yuko hari impinduka, kandi impinduka kugira ngo ishobore kuboneka nuko haba hari ibyakozwe, kandi kugira ngo hashobore kuba hari ibyakozwe nuko bikenera uburyo, ubushobozi bwo kubikora, amafaranga yo kubikora. Kandi amafaranga nk'uko mubizi ava ahantu hatandukanye, ariko by'umwihariko ava mu misoro yacu dutanga. Hari ibikorwa byinshi cyane bimaze kuzana impinduka. Ugiye mu bikorwa remezo usanga hari uduce tutajyaga bitabaga byoroshye kugira ngo abantu bashobore kutugeramo, ariko uyu munsi hari imihanda, hari ibitaro, ibigo nderabuzima ni byinshi cyane mu ntara yacu y'Iburasirazuba. Nk'urugero dufite imirenge 95, ariko dufite ibigo nderabuzima birenga 110. Ubwo urumva rero ibyo ngibyo byose nta kuntu wabigeraho udafite amafaranga yo kubikora. Uvuze nko mu amashuri yisumbuye gusa, ayisumbuye arenga 300 na hafi buri nibura. Ubwo twavuga yuko ushize ku kigereranyo nuko tutajya hasi ku mashuri yisumbuye 3 ku rwego rw'umurenge. Ubwo ni ikigereranyo. Ugiye ku mashuri y'incuke na primaire, ayo ngayo ajya muri 600. Ubwo urumva yuko ku tugari 503 dufite, nibura bavuga yuko buri kagari gashobora kuba karimo ishuri ry'incuke na primaire. Tujye mu mibereho myiza y'abaturage, kandi imibereho myiza y'abaturage ishingiye ku byo twebwe iwacu dufite. Ni intara iteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, ni nabyo bitugize cyane. Hari Valley Dams 13 zashoboye kubakwa mu karere k'Iburasirazuba. Iyo ugiye kureba nk'ikigereranyo kigaragaza uko intara iteye muri rusange, uburyo abaturage bagiye bava ku cyiciro cy'ubukene, rwose nabyo bifite intambwe ishimishije. Nko ku mwaka uyu nguyu turangije 2016 2017 twabashije kwinjiza miliyari 20 na miliyoni 100, ariko umwaka wawubanjirije wa 2014 2015 twinjije miliyari 18 na miliyoni 600. Bivuze ko uburumbuke cyangwa se uburyo imisoro yiyongereye byaba bingana na 18% ugereranyije. Ibi rero bishimangira ko ibikorwa by'isoresha muri intara y'Iburasirazuba bigenda bitera imbere ku mwaka. Aya mafaranga niyo yifashijwe mu kubaka ibyumba by'amashuri abanza 7154 byubatswe mu turere twose tw'intara, ibyumba by'amashuri y'icyiciro rusange 2495 n'ibyumba by'amashuri yisumbuye 565. Hano muri ishuri rya Rwamagana School of Nursing and Midwifery, ishuri rikuru ryigisha abaforomo n'ababyaza. Ubwo rero ni ikigo gifatanya na leta, ubwo kibeshejweho n'imisoro y'Abanyarwanda. Hari byinshi yadufashije birimo guhindura inyubako, guhindura amabati. Icyo gihe yari asbestos. Badufashije rero dufatanyije na Rwanda Housing, baradufashije kugira ngo iki kigo kigire isura mubona.
turafatanya rero n'igihugu cyacu mu ngeri nyinshi, baraduhembera abarimu, barahereza abanyeshuri amafaranga ya buruse bahabwa, ibi byose nibiva mu misoro ya leta birumvikana. Aya mafaranga kandi niyo ahemba abarimu barenga 6,000 bigisha mu mashuri yisumbuye muri iyi ntara ndetse n'abarenga 700 bigisha mu mashuri abanza mu ntara y'Uburasirazuba. Hagati y'umwaka wa 2015 n'2016 hagamijwe gukwirakwiza amashanyarazi hirya no hino mu ngo ndetse n'ahagenewe ibikorwa by'ishoramari, hagejejwe amashanyarazi ku ngo 7,980 mu ngo zigera ku 14,000 zari ziteganijwe. Kera nta terambere ryari rihari, ariko aho umuriro umaze kutugereraho twagiye tubona itandukaniro, nibwo abana babashije kwiga, abantu babashije kugira iterambere, ababashije kubaka bagira amazu meza, kubera ko ubushobozi ari twebwe twabwishatsemo, twishaka mu misoro, tutera inkunga igihugu cyacu kuko igihugu ni twebwe. Mu guteza imbere ubworozi bujyanishwa no kurwanya ubukene, kuva gahunda ya Gira Inka Munyarwanda yatangira mu mwaka wa 2006 kugeza mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2016, abantu 67,490 bahawe inka. Aba imibereho yabo yarahindutse, haba mu buzima no mu bukungu. Hagamijwe guteza imbere ubuhinzi bwa kijyambere, mu mwaka wa 2015 wonyine hahinzwe ubuso bungana na hegitari 6,366. Ibi byihutishije umusaruro maze n'iterambere ry'umuturage ririhuta. Mu karere ka Bugesera hatunganijwe hegitari 750 mu gishanga cy'Akagera, ni mu murenge wa Gashora. Intara y'Uburasirazuba itanga umusanzu ufatika mu kigega cy'igihugu mu birebana n'ubuhinzi n'ubworozi, aho 40% by'inka ziri mu gihugu cyose zibarizwa mu Burasirazuba. Mu bikorwa remezo, mu myaka iri imbere, inzira nyinshi z'isi zizaba zerekeza mu ntara y'Uburasirazuba, kuko uyu munsi harimo harubakwa ikibuga mpuzamahanga cy'indege kizatwara miliyoni zisaga 830 z'amadolari. Usibye iki gikorwa gifite agaciro ku rwego mpuzamahanga, mu ntara y'Uburasirazuba hubatswe imihanda myiza itsindagiye ifite uburebure bw'ibirometero 255 hirya no hino mu turere. Iyi yafashije abaturage kugeza umusaruro ku masoko, bityo ubuhahirane buranoga. Umuhanda ikintu umfasha kuba nagenda neza, kuko ndi kuri moto nkagenda nta kibazo kirimo. Ngiye ku giti cyanjye ibintu byamariye, kuko urimo kureba nk'uyu muhanda ntago wabaga wagendamo na moto, oya, ariko ngo uragenda neza, ntagugwa, ntagudute, imihanda yarakozwe. Iyi ntara y'Uburasirazuba kandi nibarizwamo umuhanda Kigali-Rwamagana Kayonza-Rusumo ufite uburebure bw'ibirometero 169. Uyu ni umuhanda uhuza u Rwanda na Tanzania, hakiyongeraho ibirometero 116 wa Kayonze-Kiramuruzi-Kabarore-Gabiro Kagitumba nawo uhuza u Rwanda na Uganda. Ibi byose ni ibikorwa bishimisha abasora babona ko imisoro batanga ibagarukira mu bundi buryo. Mu by'ukuri intara y'Uburasirazuba ni intara ikora ku mipaka y'ibihugu bitatu, hari Tanzania, hari Uganda n'u Burundi. Ibirebye umupaka w'Urusumo wubatse mu buryo mbega twese usibye no kubyishimira byaraturenze. Usanga ari ikintu cyiza cyane ku buryo imodoka zihanyura zikaharara, ugasanga ni nyinshi, umupaka waragutse cyane kurenza uko byari bimeze. Wari umupaka muto cyane, ariko ubu ni umupaka munini. Icyongeyeho ni serivisi hatangirwa. Serivisi ubu ntabwo byisaba ko ujya guteresha Tanzania ngo ugaruke mu Rwanda, ahubwo urabikorera hamwe, haba hari izo serivisi zose. Ibyo rero byihutisha ubucuruzi bwacu ku buryo tutagitinda ku mupaka, ntabwo umuntu agisiragira n'impapuro. Noneho ubu tugeze ku rwego rw'ikoranabuhanga. Tunashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndetse n'ubuyobozi bwa Rwanda Revenue, kubu noneho umuntu asigaye abikorera mu rugo iwe, ugasanga umuzigo wawe ugusanze aho wari uri. Mu buvuzi, mu rwego rwo gufasha abaturage kubona serivisi nziza zo kwa muganga, intara y'Uburasirazuba ifite ibitaro 9, ibigo nderabuzima 111, poste de santé 92, farumasi 61, ibyumba byo kubyariramo 106 ndetse n'ibyumba by'ubushakashatsi mu buvuzi cyangwa se laboratoire 121. Iyo wafatwaga n'uburwayi runaka bisaba ko uza ku bitaro bya hopitali, watanga amafaranga 4,000 nibura kuri moto kuza gusa, usubira none ibindi 4 kuza n'umurwaza. Rero n'iki byose byari ibintu bikomeye, ariko ubona ko nibura ubu ngubu aho twegerejwe ibitaro, twegerezwe ibintu byose, ubona ari byiza cyane. Bwa mbere nabyaye umwana wa mbere nyine nenda no gupfana nawe, bamumbagamo bamukuramo. Uyu ni uwa kabiri,
bamumbyaje neza kandi n'ubu ndacyahivuriza. Intara y'Iburasirazuba ni intara y'ubukerarugendo kubera Pariki Nasiyonari y'Akagera. Ibi bigiriye intara imwe mu zifite amahoteli menshi n'ibindi bikorwa remezo bikenerwa na ba mukerarugendo. Ibi bike tuvuze muri byinshi byakozwe ni ibyavuye mu misoro y'Abanyarwanda. Ibi biragaragaza ko umusoro w'Umunyarwanda ari ryo terambere rye kandi ukaba agaciro ke.